twongeye kubasuhuza abakunzi ba chaîne Amashira Kinyoma tubifuriza kugira weekend nziza kandi mukomeze kugubwa neza. Turabifuriza kugira impagarike no kugira ubuzima buzira umuze. Umunyarwanda yaravuze ati akumiro n'agacuma nahicwende bakoramo. Nakumiro sinzi inkuru twabateguriye uyu munsi aho tuyihera. Iyo inda yasumbye indagu cyangwa se ahari ubwenge iyo hagiye igifu uburya biba byadogeye. Narimo soma inkuru yasohotse mu umuseke.com, ikinyamakuru kibogamiye kuri leta y'agatsiko aho hasohotsemo inkuru y'umusenateri witwa Mureshyankwano Marie Rose. Uwo Mureshyankwano ni umudamu ukuze wize wagombye kuba afite ubwenge. Igihe inkotanyi zafataga igihugu zica abantu imihanda yose igihugu cyose, arimo babashije kurokoka arahunga. Cyakora burya ukize inkuba arayiganira koko. Yarahunze yiruka amashyamba ya Kongo, nyuma aza gutoragurwa imbandaka mu bacitse ku icumu rw'inkotanyi zagiye zica umugenda amashyamba yose. Yagize amahirwe ararokoka, hanyuma aza kugarurwa mu Rwanda. N'abanyarwandakazi wose umwihariko wese nabyo dutindaho uyu munsi. Ikintu dutindaho ni amagambo y'urukozasoni, amagambo ateye ubwoba. Ibi bintu twakomeje kubabwira ko leta y'agatsiko mu bintu ikora ifite uburyo ikora iyozabwonko rwose abantu ikabarindagiza. Ikunze kwibanda cyane ku rubyiruko, ariko abakuru nabo batanzwe imbere n'inda, batanzwe imbere n'igifu nabo hahandi nyine ngo iyo hari ubwenge hagiye igifu, ibintu biba byadogeye. Mwumve amwe mu magambo y'uyu musenateri. Mutye yavugiye hehe? Umusenateri Mureshyankwano Marie Rose yarahungutse avuye mu mashyamba ya Kongo ngo aza gukurwa ku mirimo nyine iciriritse y'ubwarimu. Ya mirimo mvuze iciriritse ni imirimo myiza, ariko leta y'agatsiko yatesheje agaciro abantu bagakora ariko basa bakorera ubusa batanitaweho. Abarimu tuzi ko ari abantu bateye agahinda bashubijwe inyuma muri kiriya gihugu cyacu cy'u Rwanda. We rero yaje kugirwa umusenateri, ahabwa ibyangombwa byose bihabwa abakozi b'agatsiko abagashize: amamodoka, inzu zo kubamo, umushahara munini, itumanaho n'ibindi byose bihabwa nyine abo mu nda y'ingoma. Hasigaye isoko y'umuzindaro awuva imuzi. Twajyaga tuvuga, abantu bajya bavuga, njya mbona abavuga uburyo abantu bajya bavuga uburyo bamuha iki ngo acinye inkoro, bamubwira ngo acinye inkoro ngo namaze ngo bicinye se yagese. Ariko Mureshyankwano we nakumiro umuntu w'umudamu ngo yagizwe umusenateri. Nibyo tuba tuvuga abanyarwandakazi. U Rwanda rwabarisha bariya badamu, u Rwanda rwabarisha, rwabafata nk'ibipupe rugashyira hariya muri Sena, rugashyira mu nteko ishinga amategeko, rugashyira muri guverinoma. Paul Kagame ati mujye mu ntaka, mujye muvuga ndiyo bwana, mujye mumbere muzindaro, mumbere indangururamajwi, ahasigaye mbaho amafaranga, mbaho umushahara mwiza, namwe muri ibipupe biri hariya. Rero igipupe ariko ntikivuga muri indangururamajwi, maze mujye muvuga, mujye mwikiriza intero ya leta y'agatsiko. Uyu Mureshyankwano rero kuri iyi tariki ya 14 z'ukwezi kwa gatanu, ku itariki 14 z'uku kwezi kwa gatanu, ni muri iki cyumweru turimo kurangiza, uyu senateri Mureshyankwano Marie Rose hari mu ihuriro ry'urubyiruko. Ni ya mahuriro bakoresha urubyiruko bakorera iyozabwonko ngo batamenya amateka y'u Rwanda, batamenya ibintu uko byagenze, ahubwo bacengezemo amatwara mabi n'ibinyoma bya gatsiko ka FPR Kagame. Ni mucyo bise igihango cy'urungano. Ni iryo huriro ry'urubyiruko agatsiko karyise igihango cy'urungano. Akaba ari ku nshuro ya 8 bakoreye iyozabwonko urwo rubyiruko. Bazana intore zose, bakazana ababeshyi b'ingoma bose, maze bakarindagiza urubyiruko kugira ngo rutazakura ruzi ukuri ku byabaye mu Rwanda, ahubwo bazakure bazi iby'agatsiko gashaka. Ubwo rero yafashe ijambo Mureshyankwano aravuga ati Mureshyankwano ati ndahamya yuko inkotanyi, nabonye ko inkotanyi nta wundi basa.
inkotanyi ati ntabwo zisa n'abandi bantu. Inkotanyi yemeje ko zidasa n'abandi bantu, avuga impamvu we ngo abona ko zidasa n'abandi bantu, ngo zamukuye mu mashyamba ya Kongo, ngo ziramurokora, ngo noneho ngo zirokora n'umugabo we, ngo barazana babana mu Rwanda, ngo kugeza ngo amara imyaka 28, ngo kugeza ubwo ngo umugabo we ngo apfuye azize accident y'imodoka. Niba ari accident y'imodoka koko yazize, atari nka ziriya accident y'imodoka nk'imwe yahitanye nka Sinapfa Rwigara n'abandi ibyo, ariko ntibitureba ntiturabizi cyane. Yavuze ko bamaranye imyaka 28 ngo kuko inkotanyi zari zabakuye mu mashyamba ya Kongo, aho yivugira ko yagenze ibirometero 2000 guturuka i Bukavu akagera hitwa Imbandaka. Aho ntigeze ariko avuga imirambo y'abo bari kumwe yagiye asimbuka, ntigeze avuga aho Imbandaka abantu bahatikiriye, inkotanyi zaje zigasanga bategereje ubwato ngo bambuke bahungire muri Congo Brazzaville. Abantu bahiciwe uko bangana, abantu biciwe mu mashyamba ya Kongo guturuka i Bukavu kugira aho Imbandaka ntacyo yigeze abivugaho kandi yabibonye n'amaso ye. Yemeje ko yahunze kubera ubujiji, ngo yahunze kubera ubujiji bwo gutwarwa n'ubwoko. Ikindi ashimiye inkotanyi zishimiye ko buzamukirije indwara y'ubuhutu. Kuba Mureshyankwano Marie Rose yari umuhutukazi, ubwo yarabikize nta kintu umuhutukazi icyo yabaye ntiyavuze icyo ari cyo, ngo kuba zaramukijije indwara y'ubuhutu. Kuri we ko yari avuka mu bwoko bw'abahutu n'uburwayi, yari afite uburwayi bukomeye bwo kwitwa umuhutukazi, none ubwo burwayi yarabukize. Icyo ni cya gipindi rero yararimo yigisha abana yuko mu Rwanda nta bwoko buhari, nta bwoko bugomba kubaho, abantu bose ari umunyarwanda, ko nta bwoko agira. Buriya nawe yemezaga ko yahoze ari umuhutu, ariko ubwo burwayi yari afite none yarabukize, ubu nta bwoko akigira. Abana b'Abanyarwandakazi ubu turimo kubabwira ni Mureshyankwano Marie Rose w'umusenateri. Iyo ni intumwa ya rubanda ihagarariye rubanda mu nteko ishinga amategeko mu gisata cya Sena. Yakomeje avuga ko angaya cyane abavuga ko jenoside yakorewe abatutsi yatewe n'ihanurwa ry'indege. Kuri we ihanurwa ry'indege sicyo ryatumye abatutsi bicwa. Byabigaye cyane muri cya gipindi cya FPR, kuko FPR yavuga iti nitwemera ko indege ihanurwa ryayo ryo ryatumye habaho jenoside bikazaduhama ko twe twayihanuye, ni twebwe tuzatwarateguye jenoside tukayishyira no mu bikorwa, kuko inkotanyi muzi ko zagize uruhare rukomeye muri jenoside. Ubuhamya burahari uburyo zoherezaga abakomando ku mabariyeri kugira ngo hapfe umubare mwinshi w'Abanyarwanda, cyane cyane biganzemo abatutsi, kugira ngo noneho zibona uko ziteza ubwega ziti abatutsi bashize. Kandi nibyo zari zakarekeye zivuga ziti nihata abatutsi benshi nibwo biratworohera gufata ubutegetsi tutabusangiye. Yemeye kandi ko yivugiye ko ari mu cyiciro cy'ibigwari, kuko yabonaga abababaye ntabiteho. Yemeye ko ari ikigwari cyose, ariko kubwa ngenge nkavuga nti ahubwo ari ikigwari kugeza na n'ubu ni ikigwari, kuko amagambo avuga y'urukozasoni, amagambo yavuze biragaragaza ko niba yemera ko yabaye ikigwari, ubugwari bwe kubukira biragoye, kuko n'ubu aracyari ikigwari. Yabwiye urubyiruko ko amateka mu by'ukuri aba ari menshi, ko ariko urubyiruko rwagize amahirwe yo kuvukira mu gihugu gifite ubuyobozi bwiza. Ubuyobozi bwiza yavugaga ni ubuyobozi bwa FPR Kagame. Yakomeje ashinja Abafaransa gufatanya n'abari abategetsi kwambutsa abantu, ndetse ngo n'intwaro n'interahamwe. Akavuga ati Abafaransa ati nibwo tugeze kuri Suisse baratubwiraga ngo twihute, noneho ngo twambuke duce mu kiyaga cya Kivu twambuke. Ibyo ni icyaha yashinjije Abafaransa, ariko nanone akibagirwa kuvuga ko no kuba yarabashije kwambuka, kuba yararokotse, kuko we nta nahamya ko yarokotswe. Wagira ngo yarahungutse asanga abo yasize mu Rwanda bari amahoro, imisozi idasigaye yambaye ubusa, inkotanyi zarahereye ku murongo zibica. Twizere ko uyu Mureshyankwano mu muryango we nta bantu batikijwe n'inkotanyi, kandi tuzi ko nta muryango n'umwe utaratakaje abantu bazize akandoyi, bazize agafuni, bazize kwicwa urw'agashinyaguro. Muzi ko inkotanyi zigifata igihugu zahize zihereye ku murongo zica abantu, ariko ibyo Mureshyankwano ntabyo azi. Nta n'ibyo yigeze akomeza, ahubwo avuga ko inkotanyi ari abantu beza zamukijije ubuhutu. Arashinja Abafaransa ko bamukije abantu, ariko akiyibagiza ko n'abagihumeka, abarashe guhunga bagakira Kandori bagakira agafuni, babikesheje iriya operation Turquoise. Hari inkotanyi zitabashije kugira ngo abantu batazicika. Muri buka Perezida Paul Kagame muri Murambi yavugaga ati ikindi abaza nuko n'abariya bambutse bakaducika ntitubamaremo umujinya, ati
atari ku byongeye ntibyasubira ntibaducika nka kuriya kuri we ntabizi. Inkotanyi n'abantu beza cyane. Abafaransa barahemutse kuba barambukishije abantu bagakira kandoyi, bagakira gafuni, bagakira ubwicanyi ndengakamere inkotanyi zari zirimo zikorera abantu. Yavuze ko inkotanyi rwose zidasa n'abandi bantu. Ubwo zidasa n'abandi bantu kuko ngo zamukije ubuhutu kuri we ntabwo zisa n'abandi bantu. Niba zidasa n'abandi se zisa nk'iki? Madamu Mureshyankwano hari umucuranzi umwe wavuze ati shitani sinzagukumbura. Inkotanyi niba zidasa n'abantu se zisa n'iki? Zirasa nka shitani se cyangwa zirasa nka marayika? Buriya Mureshyankwano ashatse yazadusobanurira inkotanyi ntizisa nk'abandi bantu zisa nk'iki? Zisa nka shitani cyangwa zisa nka marayika? Yasabye urubyiruko guhaguruka ngo zigahangana ngo n'abazombi bikwasi leta y'ubumwe n'ubwiyunge, ngo n'abapfobya ngo perezida ngo wa repubulika ngo bamuha isura ngo urubyiruko ngo rugomba guhaguruka ngo guhangana nabo. Ngo abakoranye imbuga nkoranyambaga aho bagerageza guhinduranya isura ya perezida wa repubulika Paul Kagame ngo ruhaguruke rwose bivuye inyuma ruhangane nabo. Abanyarwandakazi, ngiyo intumwa ya Rwanda abashaka kureba mu magambo arambuye amateshwa amahomvo yavuzwe n'uyu musenateri Mureshyankwano Marie-Rose mwanyarukira ku museke.com babishyizeho ku buryo burambuye disikuru ye y'urukozasoni. Twabibutsa yuko uyu ni wa mubonano leta y'agatsiko ikora kugira ngo ikusanye urubyiruko irukure iyozabwonko iwuhe ibindi bitekerezo bishya, noneho babahanaguwemo ibitekerezo bindi baba bafite kandi babahe amateka. Muribuka ko leta y'agatsiko yaragerageje no guhindura amateka y'u Rwanda ngo noneho ngo ibitabo bakabica ngo bakabimo kwandika amateka mashya, barimo guhimba n'amateka mashya. Ese Banyarwandakazi, amateka y'igihugu yaba meza yaba mabi arahimbwa cyangwa avugwa uko ari? N'akataraza ziriya nkotanyi zizakazana. Ariko ikibabaje ni ibikoresho bibeshya ko bihagarariye u Rwanda ari ibikoresho by'agatsiko. Ese uyu Mureshyankwano ko ahagarariye u Rwanda bari mwumva avugira bari abantu bo muri Kangondo ya mbere, Kangondo ya kabiri, abantu bo muri Bariyahe? Ese ko mwabonye amashusho acicikana ejo y'uburyo demayi igenda igashimuta abantu, mwabonye i Musanze uburyo barashye umuntu bakaterura mu mufuka bakaroha mu modoka bakajyana mu bakinjiro? Kuki Mureshyankwano ntacyo avuga kuko ababaro k'Abanyarwanda akirirwa ataka ingoma kuko yamuhaye umugati? Mureshyankwano uri igisebo, uri ikimwaro ku Banyarwanda. Naringiye kuvuga ku bategarugori ariko reka biharire abategarugori nibo bazagira inyito babyita ikwiye. Ariko icyo ugomba kumenya yuko iyo ukoreye Imana iraguhemba, ariko niyo ukoreye shitani iraguhemba. Hari benshi bakoresha shitani babonye ibihembo bakwiye. Abanyarwandakazi, ndayo nguko kuriya si uguca inkora, ahubwo harimo uburwayi kandi abantu nk'abanya nka Mureshyankwano nabo gusabirwa, kuko ahari ubwenge hagiye ubwoba ariko buvanze n'inda nini, aho uko ubyara ukuri bihinduka ibinyoma, ibyari ibinyoma bigahinduka ukuri, ugasigara usingiza sekibi, usingiza uwaguhekuye. Mureshyankwano yavuze ko yigendeye amashyamba ya Kongo, ariko ntazi imirambo yagiye asimbuka uko ingana, ntazi abavandimwe yasize uko bangana, ntazi bagenzi be b'impunzi basigayeyo muri ayo mashyamba uko bangana. Aho FPR yicaga ikaruha, ikajya kuzana ibidomoro bya esanse ngo itwike bikananirana, ikajya gutunda amasiteri y'inka ngo itwike bikananirana. Imbanda ko byarabananiye bashyize mu byobo rusange, ku buryo n'igihe cy'iperereza ubwo intumwa za Loni zagiyaga gukora iperereza nabyo byavuyemo iya raporo mapping, umuzehe Laurent Desire Kabila yagize ikimwaro abangira ko bahagera, bageze ahandi hose babona ibimenyetso, babona uburyo impunzi zishwe, uburyo bakongora bishwe, ariko yavuze ati Mbanda kaho biteye isoni sinatuma bahagera. Ngaho uko rero dukomeje kugumya ku batarira andi makuru. Hari amakuru menshi tufite muri minsi turabifuriza kugumya kugubwa neza, ariko mbere yo kuva kuri iyi shene twizere ko mwakanze kuri iriya nzogera mukajya kuri sabone kugira ngo ibiganiro bijye bibageraho ku buryo bwihuse. Reka tubagezeho akaririmbo. Karasira Aimable ntacyagize itangiriro cyabuze iherezo, gusa ntawe uzagukumbura. Amen amen, aleluya. Shitani we
shitani shitani we ntawe uzagukumbura wigeze intama kandi urekerura ntawe uzagukumbura ntawe uzagukumbura witwaje igipindi ushitura benshi utangira shuguri utangiye ubukinduzi tumenye uriwe wibagirwa bagufashije utubibamo munyangire shitani shitani we shitani shitani we ntawe uzagukumbura wigeze intama kandi urekerura ntawe uzagukumbura ntawe uzagukumbura watangije akandoyi utangiza agafuni utugira imfubyi utugira abapfakazi ukoresha igitugu utubiba mu bwoba ucecekesha rubanda shitani shitani we shitani shitani we ntawe uzagukumbura wigeze intama kandi urekerura ntawe uzagukumbura ntawe uzagukumbura watunyaze gakondo uhanika imisoro bamwura basenyera abandura bafunga ukoresha twatuzi wongera ubushomeri wimakaza ishimutwa shitani shitani we shitani shitani we ntawe uzagukumbura wigeze intama kandi urekerura